barimo kuza bakubwira abadayimoni, abakozi ba Satani, abakozi b'umwijima, bagose ikirere, bamaze gushyiraho inkingo, bamaze kugira gutya na gutya na gutya. Afurika barayifite, so what? So what? Kwari uko mutaramenya imbaraga zanyu, mwege mutaramenya n'abo muri bo. Bashaka kuguteza indwara zikaza zikagufata nyine ukarwara, kimwe n'uko hari n'igihe baguteza ingeso mbi zikakomaho, akaguteza ubusinzi n'urugero, utangira gusinda, akaguteza ubusambanyi, akaguteza ububeshyi, bakaguteza kuzerera, abantu ukazerera ntujye uhama hamwe, buri gihe ukaba ufite impamvu zigomba gutuma ubongera uti ibyo wari umaze gufatisha wongera ugenda. Nahoze ndimo kureba buriya burwayi nyine twavuzeho bwa Dr. Kanimba, ndimo kureba nyine ngo ndebe iriya ndwara ubundi iterwa n'iki, ibintu byose ikomokaho urumva ni ikinyuranyo cy'uko ubuzima bwakabaye bugenda hano ku isi. Ibyo ukora byose uzikane ko harimo intervention celeste, kwa kundi uhamagara 112 ukaba wizeye neza ko police right is, uhamagara 3512 harimo ibintu bijyanye n'ihohoterwa by'umugore mu muryango cyangwa se ry'umwana, ukaba uzi ko byanze bikunze réponse immédiate irahari. Nuko nguko bimeze mu byo ukora byose, menya ko harimo intervention divine. Njyewe ndaje nkugirire gutya, njyenda kaze nkita nambara amahembe ngahita ntangira kubwira abantu ko mbavura, ko mbakiza, ko nkora ibitangaza, ko ndebaho, ko muha umuntu akikubita hasi, ko ngira gute na gute. Intervention divine uyishyize he? Bonjour ou bonsoir selon l'occasion. Selon l'occasion, selon les endroits, selon les continents. Kinini twitayeho, ndashimira abantu bashyizeho commentaire ku biganiro by'ubushize. Ubwo duheruka kuganira twavuze byinshi, ubwo duheruka kuganira nyine mu buryo bwa gutya, atari ku yindi channel, atari no kuri audio. Twaraganiriye tuvuga ku bintu bijyanye n'ibiduhanze n'uburyo usanga abantu bayobewe icyo gukora. Atari uko wenda bakizi ngo bakirengagize, ahubwo ino okwinidi nta makuru na makeya bafite ku bijyanye n'ibirimo kubabaho, bijyanye no kurogwa, bijyanye no kugirwayo, bijyanye no gutererezwa ibintu, bijyanye no guhuherwa, bijyanye no gutegwa ibintu n'ibirebire, bijyanye na za karande, bijyanye n'iki, bijyanye n'ibituruka mu miryango, ngo bimwe ngo nibyo kwa bene wabo, biki n'ibiki. Ugasanga nta kintu na kimwe abantu babiziho, nta n'ubwo bazi uburyo bashobora kubihagarika ku buzima bwabo ngo babyigizeyo. Biratangaje kuba bakubwira yuko ibintu bijya bigenda bitubaho, akenshi bituruka mu miryango, akenshi abapfumu bakitwihererana bakatubeshya, bahitaga bakubwira ngo ubwo nibyo kwa nyogosenge, ngo ubwo hari nyina wabo ngo wapfuye atabyaye, ngo ubwo hari nyirasenge wapfuye adashatse, ngo niwe wamwizirikiyeho, byahe byo kajya. Niyo byaba ari byo wenda rekane kubihakana 100%, kuko akenshi na kenshi usanga biza mu muryango bikisubiramo. Niyo byaba ari byo, ntabwo bisobanuye kubireka ngo bitugireho uburenganzira bw'iteka, kuko ibyo ngibyo bisobanuye iki? Bisobanuye kurimbuka. Amasengesho yose wavuga, kuyoboka Imana kose wagira, ariko ugifiteho karandi kikwizirikiyeho, ugifiteho umuvumo mu miryango, ugifiteho ibintu by'uruhererekane rwo mu miryango, amahirwe navuga ibyago nka 99% byo kurimbuka biba bikuriho, kuko ubupfuye utishimye mu by'ukuri. Nitwa Mugwiza Jerry, iyi ni I Can TV.
dukunda kuba tuganira ku bintu bitandukanye biduhanze rimwe na rimwe tukazanamo na bya bindi byo mu buzima busanzwe ngaho twatetse ngaho twagiye kuvoma ngaho twagize gute donc iki turi hafi nicyo tubaha kubera iki I can ni Ngara Creative Arts Network ni bwa buzima tubamo umunsi ku wundi ariko cyane cyane kubera ko ni njye mukunda kubona ubwo igihe naba ntari cyangwa se igihe haboneka undi nawe yaza akababwira ibindi bijyanye na arts ubugeni njye rero ubugeni mbamo ni ubugeni bwo kuvura ubugeni bwo kuvurisha ibyatsi kuvurisha umwimerere icyo bita phytotherapy nkaba ndi naturopath yes naturopath bivuga nyine umuganga ukoresha ibimera tuvuge nk'ubu mbonye ubushobozi kuko ndabwifuza kandi nzi ko ngiye runaka nzabugeraho ukambwira uti noneho tuguhaye nk'igishoro wenda tuvuge cya miliyoni 20 shinga ibitaro uzi ibitaro nashinga byaba bisekera nashinga ibitaro byo mu ishyamba nashinga ibitaro byo mu ishyamba ntabwo nashinga ibitaro byo mu mayezuma by'ama etage ahantu n'umwuko hagera bigoye bakagomba gushyiraho za AC air conditioners oya nashinga ibitaro byo mu ishyamba umwuka mukawuhabwa n'ibiti ibinini bikaba ibyatsi inshinge zikaba amababi yabyo niko nguko bimeze ubundi tukajya twirirwa dukora ibinini twafashe ibyatsi tukasekura tukavanga n'ibumba uworohewe nkamuha isuka akajya guhinga uworohewe nkamuha kupikopa akajya gukata ibyatsi gutyo gutyo ubuzima akabusubiza ahandi kwitangiriro hamwe bita ku isoko nahoze ndimo kureba impamvu ibi ngibi mbivuze kandi nkanabiheraho nahoze ndimo kureba buriya burwayi nyine twavuzeho bwa Dr. Kanimba ndimo kureba nyine ngo ndebe iriya ndwara ubundi iterwa n'iki ibintu byose ikomokaho urumva ni ikinyuranyo cy'uko ubuzima bwakabaye bugenda hano ku isi ariko nyine ubuzima uburyo busigaye bugenda ku buryo ushobora kumara umwaka nta kiruhuko wanaruhuka ukaruhuka n'umuntu uri kuri computer ukaruhuka kuri telefone ukaruhuka uri mu ndege ukaruhuka uri mu mafrigo no mu makonjerateur ukaruhuka n'ubundi iwawe huzuye ibintu by'ibikoresho by'ikoranabuhanga bizana izo za radiation n'ibindi stress ziri hafi aho ngaho mu bindi bitera iriya ndwara harimo kutishima kutagira ibyishimo mu buzima abantu benshi barababaye ubwo nyine ndavuga iriya ndwara yitwa Parkinson ni byinshi ntabwo wenda ngiye kubisubiramo wenda nananyuza nanakomoza no kubivugwa ntabwo ari igihe cyo gutekereza cyane ngo tujye kure kujya kumenya niba umuntu umurwaje arimo kugerageza kubiprofitiramo cyangwa niba atabiprofitiramo oya ubundi mu kinyarwanda habaho kirazira ugafata ibintu kubyumvise ntabwo ariko byose uhita ubita hanze cyangwa se ugahita ugaragaza amabara yawe keretse hari ikindi kintu kandi nzi yuko ibintu bijyanye no gutanga ubufasha ibintu bijyanye no kugarukira abababaye ni ikintu hano mu Rwanda bimaze kuba umuco mubi aho hashobora kuza umuntu gusaba ubufasha abandi bagahita babyiyopozaho ariko mu by'ukuri hari izindi mpamvu zibyihishe inyuma ibi ngibi mbivugiye iki hari umusa ari umugabo hari umugabo witwa niba ari izina ndarage bagiye gato wo mu burengerazuba yigeze asaba ubufasha icyo gihe ndabyibuka mu bamutabarije na Dadido Maximo arimo ariko abantu bitabye abantu donc abantu barespondinze kuri ubwo busabe ni bake cyane bivuze ngo hari ukuntu harimo kuzamo ikintu kimeze nko kwironda gushaka kureba ese waturutse ese wakomotse ese guhabwa ubufasha ugasanga abantu barimo bararwanya abandi kuko uwo nguwo ugiye guhabwa ubufasha ni uwa hehe uwo nguwo ugiye kubusaba ni uwa hehe urimo kumusabira ni uwa hehe ibyo bintu ni ibiki ubundi murimo umuntu ararwaye yes urahakana se ko arwaye noneho hanyuma uzi uvuga uti uwo muntu umwe mufasha ntabwo arwaye niba hari umuntu uzabyungukiramo ibyo biramureba iyo ni imisaraba ye ashaka kwikururira uwo ni umuriro uzamutwika arimo kwicanira ibyo biramureba ariko twebwe ibitureba ni ugufasha umurwayi sibyo wa mugabo batabarije ntihagire ubyitaho n'uwitwa niyo buhungiro rugamba
umuryango wabo bose abantu babo bose bagendera hasi ariko wakwereka ahubwo kugira ngo babafashe wakwereka ibitutsi babatukaga ntituba tubireba se zino mbuga nkoranyambaga zizatugaragaza ubwiza bwacu zigaragaze n'ububi bwacu zigaragaze n'ibyo twibitsemo aho uko bimeze nuko vanga umuntu niba numva muri njewe hari ikintu duhuje kimeze nka affinity ubwo ndamushyigikira ninumva hari ibyo tutarimo guhuza nse nk'umwima amaso n'ibiba ngombwa ahubwo nci inyuma nambare masque ntangire mu musenyi oya naga ibyo bintu ari byo umuntu ararwaye sibyo cyo nicyo tureba ni dere ya byose hanyuma tugomba no kumufasha setu ibisigaye wagerageza kubi shakiramo indonke binamuangalia ntabwo ngewe nshaka wenda kubibogamamo cyane ariko ngiye cyo ndeba nicyo ngicyo hanyuma izindi mpamvu zaba ziriho inyuma aho ngaho buriya kuguno mu bintu ngiye kubabwira harimo ikintu kijyanye no kugira imbabazi kugira impuhwe impuhwe nimwe mu bintu icyenda bigize icyo bita chemin christique ngiye kubabwira hano ubushize nene nayo bakomorejeho ndi kubabwira ko ndimo kuyisoma ariko ndi gusoma yitwa chemin christique azteque abaho nyinshi abaho yitwa conscience christique romaine conscience christique biterwa naho uwabyanditsewe yakomotse cyangwa se nibyo ashyigikiye hanyuma unyine conscience christique judaïque ibintu nk'ibyo ngiye ndi gusoma yitwa azteque wenda hazaboneka na africaine simbizi tiye ko ya africaine wenda bashobora no kutazayirekura cyane ariko umve ko chemin christique cyangwa se inzira ya kristu apana mwihangishe ngo by'ubukristu inzira ya kristu cyangwa se inzira y'ugusigirwa gukora umurimo wera igiramo ibintu bigera mu icyenda harimo n'izo mpuhwe rero mbere y'uko nzibabwira reka mbabwire ko kugira impuhwe ni kimwe mu bintu nutagira impuhwe bizakugora gusohoka muri buno buzima wemye uzabusohokamo wubitse umutwe kuko nta mpuhwe wagize ariko nanone ku rundi ruhande nugira impuhwe ufite ibindi ugambiriye ufite ibindi utagetinze umva iyo ngiyo niyo nono niyo bita chemin diabolique noneho hano kuko hano ni narababwiye ngo ibintu ni bibiri ni ukujya mu ruhande rw'umucyo cyangwa se ukajya mu ruhande rw'umwijima bikagira inzira rero kugira ngo ujye mu ruhande rw'umucyo mu kigomba kugufasha cya mbere harimo n'izo mpuhwe impuhwe tugirira abantu abababaye impuhwe tugirira abarwayi impuhwe tugirira abashonje impuhwe tugirira abantu bafite ibibazo bitandukanye impuhwe tugirira abana b'imfubyi ni nako bibiliya bivuga umwanditsi witwa Yuda aravuze ngo idini y'ukuri ni ugusura imfubyi n'abapfakazi yes hanyuma ariko witwaje yuko idini y'ukuri ari ugusura imfubyi n'abapfakazi n'izindi mbabare mu mibabaro yazo ariko ubikoze ufite ikindi ugamije ubikoze ufite ikindi ugamije nyamuneka umenye ko urimo kwiharurira inzira igikuzimu kandi narabibasobanuye neza ikuzimu ntabwo ari ahantu ikuzimu si ukuntu mu ijuru si ahantu mu ijuru ni ukuntu reka twinjire cyane muri ibi ngibi bijyanye n'iyi chemin christique nk'uko nari maze kubibabwira ibintu icyenda bizagufasha kuyigendamo neza cyangwa se oya toka shitani kwa jina la Yesu chemin christique cyangwa se magie christique ubifate gutyo hari magie christique hari ushobora kubyita conscience christique ni ukuvuga ngo ni uburyo ubasha kugaragaza imirimo y'Imana muri wowe ese ubuzima bwawe bugaragaza imirimo y'Imana ni hahandi uzahagarara ukavuga uti Mana ko ntako ntagize nkaba narareze umwana wanjye neza nkaba naramuhaye uburere bwose bushoboka nkamugira inama ampindutse gute ababyeyi bari kwisanga uzashyingira umwana kwa gatandatu kwa gatatu bakamufata ari gusambana ababyeyi bari kwisanga umuhungu wawe urangije kaminuza wari urimo gushaka akazi
mukandi kanya ngo bamufashe ngo arimo gucapuza abantu amatelefone. Murugo ntabwo yabuze nubwo yaba murugo ntabwo yabuze ikintu cyo kurya, ntabwo yagize iki. Donc harimo kuza ibintu navuga bimeze nk'ibitererezanya ngo yatangiye ngo kujya yikubita hasi baguterereza ibintu byinshi, bashobora kuguteza indwara. Ndavuga nyine abagome bashobora kuguteza indwara zikaza zikagufata nyine ukarwara, kimwe n'uko hari n'igihe baguteza ingeso mbi zikakomaho akaguteza ubusinzi n'urugero utangira gusinda, akaguteza ubusambanyi, akaguteza ububeshyi, bakaguteza kuzerera abantu ukazerera ntujye uhama hamwe. Buri gihe ukaba ufite impamvu zigomba gutuma ubongera uti ibyo warufe maze gufatisha wongera ugenda. Iyo uyu umaze kwinjira muri magie christique cyangwa se muri conscience christique ukora donc ubuzima bwawe buba mu nzira yo kugaragaza imirimo y'Imana muri wowe, kugaragaza ibikorwa byiza, kugira gahunda, gukora ibikorwa nyine bituma umuntu wese ukubona abona ko wahindutse wabaye umwana w'Imana utakira umwana w'umwijima. Hanyuma iyi magie christique ikuzanamo rapatrier notre pouvoir incroyable de création pour tout ce que vous avez envie de créer. Ikugaruramo ubundi rapatrie bivuga kugarura ikintu mu gihugu, ikintu cyari cyaravuye mu gihugu cyangwa se gucyura impunzi. Ubushobozi bwo kurema bukurimo bumera nk'impunzi zigaruwe mu gihugu cyazo. Sinzi niba ngaho muri bubyumve. Hanyuma urebye neza uramutse ubashe kwinjira muri izi principe ko ari 9 za magie christique cyangwa conscience christique, roho yawe yakwihuza n'umuremyi ushobora byose mu nzira igana mu kuri, ukuri guhembura imitima, kukazamura iminyeganyego myiza, iminyeganyego y'urukundo no kubaho neza n'ibyifuzo byacu byiza. Mvuga ngo uraho ngaho ukisanga mu bukene, nda n'urugero ubukene bw'indengakamere, ariko ntabwo ari byo byifuzo byawe. Ufite izindi aspiration, ufite ibindi ujya wumva wakabaye ugeraho, wakabaye ukora nk'ubucuruzi runaka, wakabaye uhinga ukeza nawe, wakabaye ugira ibintu runaka ukora bikwinjiriza, ariko byose ugasanga bihora bimeze nk'ibirimo ibihato, bihora bimeze nk'ibirimo inzitiro, bihora bimeze nk'ibihambiriye ahantu. Ariko iyo winjiye muri magie christique byose birahambuka. Le chemin est ouvert à la foi, à la vérité, à l'intention, à la compassion, à l'intervention céleste, à la liberté de l'âme, à l'expansion du mental supérieur. Bikagenda byose bigahuriramo hamwe. Reka wenda nsobanure kano kantu. Ni ukuvuga ngo inzira zawe ziba zifunguye ku bijyanye no kwemera. Nigeze kubabwira ukuntu byangoye kwemera ko Imana ari data, kubera ko ntari narigize menya data. Urumva ko ibyo byari ubushake bw'umwanzi n'imbaraga z'ikibi zari zarandimbuye burundu, nkajya numva kugira data ari ibintu ntaniyumvisha. Aho ngaho hari ukurimbuka kuzuye la foi, ukuri, kugira ukuri muri wowe, ukagira ukuri kwa kundi kunahamanya n'ibyo ukora, ntiwikange yuko ibyo urimo gukora hari undi muntu ugiye kubikritika. Bifate niba ari byo wemera, bifate nk'ukuri wemeranye nawe ubwawe bwite, uhamanye nabyo. Hanyuma intention, ubushake bwawe, donc icyo ushaka, icyo wowe ushaka wifuza ku buzima bwawe, aba ari cyo uzamura ugishyire hejuru. Hanyuma zambabazi nahoze mvuga impuhwe, compassion ni impuhwe nyine. Hanyuma wizere icyo bita intervention céleste, ni ukuvuga ibyo ukora byose uzirikane ko harimo intervention céleste, kwa kundi uhamagara 112 ukaba wizeye neza ko police right is
uhamagara 3512 harimo ibintu bijyanye n'ihohoterwa by'umugore mu muryango cyangwa se ry'umwana ukabuzi ko byanze bikunze réponse immédiate irahari nuko nguko bimeze mu byukora byose menya ko harimo intervention divine numara kubyemera yo intervention divine cyangwa se uko gutabarwa n'ijuru urakubona intervention céleste hanyuma liberté d'âme ni kwa kumva uroho yawe ibohotse mu buryo bwuzuye kubohoka kubyigihe cyashize kubohoka kubyibyaha wowe bwawe wakoze kubohoka kubyabantu baguhemuke ukabohoka mu buryo bwuzuye miro ijana ku ijana cyangwa se washakuka naharenze ariko kumva ko ewana urabohotse expansion du mental kwaguka mu bitekerezo hahandi urenga ibyubwirwa naweze ndimo kureba umugabo witwa Chimamanda Moses ndamukunda cyane nkunda gukurikirana post ze arimo kutwereka umupa pastor warimo gusoma warimo kubwira abantu ngo arimo arabahanura arabahanurira akajya ababwira amazina yawe ngo wewe niwitwa kanaka ngo wewe niwitwa kanaka ngo wewe niwitwa kanaka kahamagarika ye wenda ko ka video karaza kubageraho akandika amazina yabo agahita muhereza ngo dore we witwa gutya ngo dore ngubwo ngo arabahanuri bakabakubitiramo ikizi cyinshi kimeze nko kubahwekereza neza neza hanyuma urusengero rwose rukavuza induru ugashaka ikintu cyabwirijwe aho ngaho ukakibura hariya rero haba harimo kugusinziriza kugira ngo utazigera utekereza kuri bene ibi ngibi ndimo kugute kukubwira icyo bita kwaguka mu bitekerezo uragikeneye ijana ku ijana expansion du mental supérieur et d'ascension du cœur l'opus associé à l'action aimante ugakora ku buryo uko kwaguka kwawe kuba gushorewe n'ikintu bita igikorwa cy'urukundo igikorwa cy'urukundo kihe rero byonyine guhindukira ukava mu bibi mu rukundo uba wikunze kugira ngo ejo utazabirimbukiramo guhindukira ukava mu bibi ni urukundo ukunze umuremyi ukavuga uti nta mpamvu kugira ngo nkomeze gukora ibintu bintandukanya nawe ni byinshi narimbabwiye rero yuko ibingibi icyenda tugiye kubijyaho kimwe ku kindi nyine n'ubundi niko bimeze icya mbere nyine ni ya foi infaillible en l'univers kwizera bidasubirwaho uburebure n'ubugari ubugari bw'ububasha bw'Imana butarondoreka bw'ubushobozi bw'Imana foi ese wemera ko Imana ishobora byose ese wemera ko Imana ari nyiribihe wemera ko ari nyiri ibiremwa byose wemera ko hari n'abatemera kwibaho ubwo magie christique mwe muyibagiwe abatemera ko Imana ibaho hanyuma vérité honnête avec soi-même jya wibwiza ukuri ibwiza ukuri kubyo wumva birimo intege nke zawe hanyuma ugerageze uzamure iyo minyeganye uzamure izo vibration uve mu ntege nke uzamuke mu mbaraga nyinshi sibyo wibwiza ukuri kubijyanye n'uwo uri we wowe ubwawe wibwiza ukuri kubijyanye n'ukuntu ushaka kuba n'uwo ushaka kubaho ntago byakwikora rero ntago byakwikora nta nubwo abanzi bari bo bazaza kubigukorera ahubwo baba bakunyega bibaza nibyo urimo ibyo ari byo rero ukeneye kwibwiza ukuri vérité honnête avec soi-même icya gatatu ni intention intention pure choisir le chemin du rêve de son cœur nukuvuga ngo ni bwa bushake ugira cyangwa se cya cyifuzo ugira cyo kuzamuka mu ntera runaka cyo kwegera Imana mu buryo buhagije ariko iki cyifuzo kigahora hasi ahari ukaba wumva atari ibyawe va muri icyo kintu gituma wumva atari ibyawe byinjiremo ubyinjizemo ubwenge bwawe n'umutima wawe wose n'imbaraga zawe zose yuko mu by'ukuri indoto umutima wawe ugira ko ari wowe ukwiriye kuzishyira mu bikorwa compassion faire grandir celle-ci en soi pour soi et pour les autres izini zampuwe gerageza kuzizamura ubwawe uzigirire compassion ushaka kuvuga ko ari impuhwe cyangwa se nanone imbabazi imbabazi ugirira imbabazi ukwiriye kuzigirira nta mpamvu yo kugira ngo uheranwe n'ibintu byashize igirire imbabazi wumve ko ejo nejo bundi ibingibi byahindutse amateka nihagira n'umuntu ugukomeretsa nawe mugirira imbabazi kuko abagira imbabazi urango nibo bazazigirirwa
Icya gatanu ni conscience de l'intervention divine à chaque instant dans notre vie. Hano ni kwa kundi ushaka kwicara yenda tuvuge ugatekereza ikintu warangiza ukavanga ariko sungu ubuse ngo cyakoreka. Wewe ngo reka ngerageze yenda ngo bizakunda ngo simbize ariko niba utabizi byihorere. Niba utabyizeye bireke. Niba wumva bitagufasheho cyangwa se niba wumva ugishidikanya buriya ikintu cy'ambere umwanza dushoboza ni ikintu cyane no gushidikanya ugahora wumva udakwiriye ugahora wumva wowe ibyo ukora bitakwemerwa ugahora wumva ibyo uvuga bitumvikana ugahora wumva uri hasi ugahora wikanga yuko wavuze ibitari byo ugahora wubitsa umutwe buriya ni nacyo abakoloni badushoboje abanyafurika duhora twubitsa umutwe duhora twubitsa umutwe duhora turwanyana wende ibyo ngibyo byose imbigarukaho cyane umunyafurika arapfa tugashyigikira akapfa umunyafurika arapfa haraboneka impamvu zimurwanya twenge ntago turafata cyagiye cyo gutekereza ko umunyafurika mugenzi wacu dushobora kumushyigikira kugira ngo ave hamwe ajye ahandi hanyuma namara kurenga aho hantu natwe agaruka dukureyo ariko nanone ugasanga abatamushyigikira ku rundi ruhande nabo bafite ukuri kuko usanga ugezeyo ntashaka kuvanayo mugenzi we dushyigikira na gute reka tugaruke ku bantu ku giti cyacu mu by'ukuri conscience de l'intervention divine à chaque instant dans notre vie ese buri gihe duhora twibuka cyangwa se duhora tuzirikana ko ibyo dukora byose habamo intervention divine cyangwa rimwe na rimwe tumara no kubikora twabona bikunze tukabyiyitirira njyewe ndaje nkugirire gutya ngenda kaze nkita nambara amahembe ngahita ntangira kubwira abantu ko mbavura ko mbakiza ko nkora ibitangaza ko ndebaho ko muhu umuntu akikubita hasi ko ngira gute na gute intervention divine uyishyize he sawa rero cyakora tuzatubamenyera ku mbuto zanyu ibiremwa by'ijuru cyangwa se imbaraga z'ijuru abamarayika les êtres de lumière ibiremwa by'urumuri cyangwa se abadushyigikira mu buryo bw'umwuka ingabo zitagaragara sazindi Elisa yabonye akabwira umuhanu akabwira umugaragu we Gehazi ati icyakwereka abadushyigikiye uko bangana ndumva ari ibintu biri mu gitabo cya mbere mu gitabo cya kabiri cy'abami ntabwo nzi neza niba ari icya mbere cyangwa niba ari icya kabiri ariko hano nyine inkuru ndimo ndayireba umuhanuzi Elisa abona ingabo z'imana z'abamarayika iyo nkuru mwese murayizi umugaragu we yabonye abantu benshi ngo babagose aza yiruka abwira umushebuja we ati mva turapfuye noneho turashize birarangiye baraduhitanye dore baje ari benshi baje ari inzovu sinzi inzovu umubare nyine ukuntu bazibara ngo ni inzovu ibihumbi magana arangije aramureba arazunguza umutwe araseka cyane umuhanuzi w'imana aramubwira ati impamvu uvuga ibyo ngibyo ni uko utazi twebwe abo turi kumwe nk'uko bangana izi ngabo rero ziba zidushyigikiye zitugaragiye cyangwa se zinaturengera muri byose ni ikintu iyo winjiye muri magi divine uba ugomba kuba conscient nacyo ukamenya ko gihari ukanabyemera uzabyumva mu babwiriza benshi bagiye banyura muri nabyita ngo iki za teoloji uzasanga bakubwira bati umwanzi satani nuko iluminati nuko abapfumu n'abashitsikazi n'ibiki akumva ko ngo arimo kuvuga ubutumwa bwiza ariko abarimo kwamamaza imbaraga za shitani n'ubukomere bwazo twebwe rero turashaka noneho kuzana indi version y'ubukomere bw'imbaraga z'imana ubukomere bw'imbaraga z'imana sibyo uburyo noneho umumarayika umwe ngo yigeze asanga ingabo zari zakambitse ahantu zishaka kurimbura ubwoko bumwe usibye ko izi nkuru nyine ziba zaramaze kuba parisifarisifiye ariko nta kibazo burya zitubera icyigisho ngo yica ibihumbi cumi n'umunani mu ijoro rimwe yica ibihumbi cumi n'umunani mu ijoro rimwe ubwo two n'utwo mba nibuka ntabwo nibuka neza ariko n'imibare ntabwo nyibuka neza ariko wumve ngo ubushobozi bwa marayika umwe mu gihe barimo kuza bakubwira abadayimoni abakozi ba satani abakozi b'umwijima bagose ikirere bamaze gushyiraho inkingo bamaze kugira gutya na gutya na gutya afurika barayifite so what
So what? Kwa ruko mutaramenye imbaraga zanyu mwege mutaramenya nabo nabo muri bo. Imana ariko mbwako. Eh, no kuvuga ngo hano conscience donne intervention divine à chaque instant dans notre vie. Les êtres de lumière nous assistent de leurs ailes, de leurs énergies et nous apportent la grâce de Dieu pour permettre au miracle d'arriver et de se produire. Imbaraga z'ijuru, ibiremwa by'umucyo biratuzengurutse kandi bitubundikije amababa yabyo n'imbaraga zabyo kugira ngo bituzanire imbaraga bituzanire bituzanire ubuntu bw'Imana la grâce de Dieu kugira ngo ubwo buntu bw'Imana bufashe mu gukora ibitangaza pour permettre au miracle d'arriver et de se produire kugira ngo ibitangaza bize kandi bikoreke bigaragare ko byakozwe imbaraga z'Imana ziradushyigikiye hazagira umuntu uzakukubeshya ngo bara rero ngo nguri yango ucanda buji ngo bara ngo no bupfumo bupfumo bw'iburyo we petit la magie blanche cyangwa magie mu buryo aho hantu muri n'imbaraga z'ibumoso ni nazo nzarwanya nazo mpaka mu bushobozi bwanje bwose kigikiwe n'ibiremwa by'ijuru n'imbaraga z'ijuru imbaraga z'abamarayika kandi nzi ko nzabigeraho kandi mu masengesho yanjye muri iki gihe ndimo gusenga nsaba Imana ngo ikangure abandi bantu benshi bakanguke baze tuvuge buno butumwa n'abasinzire bagaruke bavuge buno butumwa n'abafite ibindi bahugiyemo bagaruke bavuge buno butumwa n'abandi bose bafite ikintu bakungura isi bagaruke bavuge buno butumwa ntago mbona ibintu bahugiyemo cyangwa se ibintu bashobora kujyamo bindi byaruta kubwira abantu buno butumwa uko byagenda kose tuzabwizirikaho tugume dukabakabe paka tugezeyo icya gatandatu ni liberté liberté ubwigenge umudendezo s'accorder énergétiquement la liberté de se libérer de toute attache de tout lien permettre à son âme la pleine expression et son intégration de toute transformation de tout éveil de toute ouverture merveilleuse accueillir le changement avec une foi infaillible umudendezo icyo ni cya gatandatu umudendezo kwiyemeza ukoresha n'imbaraga zawe zose ukiyemeza umudendezo wo kwihambura ku migozi yose ku migozi yose no ku bintu byose byakubohaga bituruka mu gihe cyashize no kwinjira mu mpinduka zifatika no kwinjira mu gukanguka muri eveil kugira ngo ukangukire kwakira impinduka zose zijyanye n'ukwemera kudatsindwa une fois infaillible n'ukwemera kudatsindwa ukwemera kutanamuka ukwemera kutagajuka reka mbashimire sigaze ibi bice uko ari bitatu ibindi tuzahita tubihuza none n'icyo bita formulation de dissolution de l'héritage génétique falsifié avec le rayon or ou votre propre esprit. Nous kuvuga ngo ku bintu bibi ushaka kubukeka ko biri guturuka mu miryango bikaba bikuzengereza. Ku bintu bibi ushaka kuba bituruka mu ngeso zawe za kera birimo kugenda bigukurikirana. Tugiye kureba ise nungije gikurikiraho tugiye kureba isengesho ushobora kuvuga ni isengesho nyine ryashyizweho ushobora kuvuga ibyo ngibyo byose ukabikubita hasi ugatangira gutangira bundi bushya. Ndabashimiye muri iyo minsi umwami w'Isirayeli arwanaga n'Abisirayeli maze ajya inama n'abagaragu be aravuga ati ibunaka niho hazaba urugerero rwanjye gusoma igice cyose ni gute ndebe ko byemera gutya bukeye abana b'abahanuzi babwira Elisa bati dore aho tuba imbere yawe hatubera hato noneho turakwinginze reka tujye kuri Yorodani umuntu wese akure y'igiti kwiyubakiraho kuba arabemerera ati nimugende
umwe muri bo aravuga ati ndakwinginze emera kujyana n'abagaragu bawe aramusubiza ati ye ndaje nuko barajyana bageze kuri Yorodani batema ibiti nagiye hatariho muri iyo minsi umwami w'Isirayeli arwanaga n'Abisirayeli maze ajya inama n'abagaragu be aravuga ati ibunaka niho hazaba urugerero rwanjye ariko uwo muntu w'Imana agatuma ku mwami w'Abisirayeli ati wirinde guca ibunaka kuko ariho Abasiriya bamanukana kugutera umwami w'Abisirayeli nawe agatuma umuntu aho ngaho umuntu w'Imana yabaga avuze amuburira nuko akajya akira muri ubwo buryo si rimwe se kabiri ibyo bituma umwami w'Isirayeli ahagarika umutima cyane ahamagaza abagaragu be arababaza ati mbese ntimwambwira umuntu wacu wifatanyije n'umwami w'Abisirayeli urumva umwe mu bagaragu be aramubwira ati oya nyagasani mwami ahubwo Elisa umuhanuzi wo muri Isirayeli niwe ubwira umwami w'Abisirayeli amagambo uvugira ku murere arababwira ati nimugende mureba aho ari ntume abo kumufata baramubwira bati ari Dotani ahera ko yohereza y'amafarashi n'amagare n'ingabo nyinshi bagenda nijoro ryose bagota uwo mudugudu maze umugaragu w'uwo muntu w'Imana azindutse kare mu gitondo arasohoka abona ingabo n'amafarashi n'amagare bigosowe mudugudu umugaragu abwira shebuja ati biracitse data buja turagira dute aramusubiza ati witinya kuko abo turi kumwe ari benshi kuruta abari kumwe nabo nuko Elisa arasenga ati witeka ndakwinginze muhumura amaso arebe nuko witeka ahumura amaso y'uwo musore arareba abona umusozi wuzuye amafarashi n'amagare by'umuriro bigose Elisa zangabo zigezeyo Elisa yinginga Uwiteka ati ndakwinginze huma amaso y'izi ngabo Uwiteka ahera ko azihuma amaso nk'uko Elisa yasabye Elisa arazibwira ati iyi si yo nzira kandi uyu si wo mudugudu nimunkurikire ndabageza ku muntu mushaka nuko azijyana i Samariya bageze Samariya Elisa arasenga ati Uwiteka humura amaso y'izi ngabo zirebe nuko Uwiteka zihumura amaso zirareba zigiye kubona zibona ziri Samariya hagati umwami w'Abisirayeli abonye izo ngabo abaza Elisa ati data mbatsindaha aramusubiza ati wibatsindaha mbese abo wanesheje inkota n'umuheto ukabafata mpiri wabica ahubwo babazanira ibyo kurya n'amazi babibashyira imbere barye bamwe babone gusubira kwa shebuja nuko abatekeshereza ibyo kurya bamaze kurya no kunywa arabasezerera basubira kwa shebuja uhereye icyo gihe imitwe y'ingabo z'Abasiriya ntiyongera gutera igihugu cya Isirayeli.